Ikaze bakunzi ba Pacis TV, twongeye kubifuriza ibihe byiza. Turatekereza ko mumeze neza aho muri hirya no hino, ariko turabizi yuko hari abarwaye, turabizi yuko hari bifite ibibazo, turabihanganishije. Tukaba twifuje kugira ngo tunabagezeho iyindi nkuru nziza, inkuru nziza tuza gusanga i Nyarushishi kuri Bible Center, cyangwa se mu rurimi rw'ikinyarwanda umurwa wa Bibiliya, mu rurimi rw'igifaransa Centre Biblique. Ni ahantu hadutambagiza ku mateka ya Bibiliya, ni ahantu hafite amashusho, inyandiko zitandukanye dusanga muri Bibiliya, nk'uko abantu bakora urugendo bakajya i Yerusalemu, bakajya mu Misiri nyine gusura ahantu hatagatifu handitswe muri Bibiliya. Aha rero i Nyarushishi hafi rwose y'ingoro ya Bikira Mariya, iyo centre niho yubatse. Muri kuyibona inyuma yanjye Bible Center, heza cyane muri kuhabona. Tugiye kuhabatambagiza ariko ni mu ncamake kubera ko ni hagari, ntago umwanya dufite watwemerera kuhatambagira hose. Tugiye kuba tuhatambagira batwereka ibice by'ingenzi bigize uyu murwa wa Bibiliya cyangwa se Bible Center Centre Biblique. Turi kumwe rero na Padiri Christian Munyaribanje, akaba ari ugiye kudufasha gutambagira aha hantu. Turahabakumbuza, uzabona umwanya azaza ahasure ndetse ahagire n'inyigisho nyinshi ahafata. Reka rero tubareke dutangire muri iri hema nk'uko Padiri Christian yagiye kubitubwira. Bibiliya hano Kibeho i Nyarushishi. Ni Padiri Christian Munyaribanje, nkaba nkorera hano ubutumwa muri Bible Center mu rurimi rw'icyongereza. Aha turi hakaba ari ihema rya Musa, ihema ry'ibonaniro, ihema dusangamo ubushyinguro butagatifu, tukongera tugasangamo icyotezo cyakoreshwaga mu bushyinguro butagatifu, tukongera tugasangamo kandi amategeko y'Imana yabaga mu bushyinguro butagatifu. Aka gasanduka ubushyinguro butagatifu bwabagamo amategeko y'Imana, agahekwa n'ababaga barabitoranyirijwe abalevi. Yego, hariya tukahagira amatara 7 mu gifaransa chandelier y'Abayahudi. Tukagira hano icyotezo dushyiramo ubane n'amakara. Hano tukagira imigati, amasahani yashyirwagaho imigati yo mu ngoro. Yego, hariya tuhafite ibisobanuro by'ingoro ya Musa, ibipimo byayo bagendeyeho bayubaka, kuko byose tubisanga muri Bibiliya uko Imana yari yarababwiye Musa. Aha ni ku muryango winjira, tukaba tuhasanga mbere na mbere amagambo ya Mutagatifu Jerome, wagaragaye cyane mu byanditswe bitagatifu, kubishyira mu Kilatini abikuye mu ndimi gakondo byari byaranditswemo, aho yagize ati kutamenya ibyanditswe bitagatifu no kutamenya Kristo. Tukaba tuhafite rero n'ibindi bisobanuro byose biranga impamvu twubatse iyi Centre Biblique. Ahangaha twahise imbuga y'abana cyangwa mu kibeho cy'abana, kuko n'abana batoya bazajya baza gusura uyu murwa wa Bibiliya, bamenye amakuru kuri Bibiliya, batangire kuyisoma, ndetse tuzakorana Bibiliya ntoya z'abana kugira ngo abana begerezwe Bibiliya, bajye baza banakore imyitozo kuri Bibiliya. Nahangaha bazajya bayikorera, kuko hano bahafite n'intebe n'ameza bazajya bicaraho. Aha niho mu kibeho cy'abana, amashusho yo muri Bibiliya agaragara, kuko abana bakunda gukabuta mbere na mbere amashusho. Noneho tukagira n'amasakramentu hano ku nkuta uko ari 7, abana bakaba bahigira na katigisimu. Mu masakramentu hariya tuhafite batisimu, ugukomezwa, Eucharistia, penitensiya, ugusigwa kw'abarwayi, ugushyingirwa ndetse n'ubusaserdoti. Iki ni icyumba cy'amasezerano, amasezerano Imana yagiranye n'umuryango wayo. Irya mbere ni iryo yagiranye na Adamu na Eva, iryo yagiranye na Nowa, irya Aburahamu, irya Musa, irya Davidi, ndetse irya nyuma rikaba ari isezerano ry'Eucharistia
riza risobanura andi masezerano yose, ndetse isezerano andi masezerano yose asobanurirwamo. Aha tuhafite inkuge ya Nowa, ni ikimenyetso, ni symbolisme, ko Bibiliya nayikoresha symbolisme. Ni rimwe mu masezerano Imana yagiranye n'umuryango wayo, dusanga mu gitabo cy'Intangiriro, aho yavuze ko itazongera kurimbuza isi amazi, igatanga ikimenyetso cy'umukororombya. Iyi sale rero ntabwo ari sale de conference zisanzwe, ni icyumba cy'inama ku mahugurwa kuri Bibiliya. Amagurupe ashobora kuza ashaka guhugurwa kuri Bibiliya, ashaka kwiga Bibiliya. Iki ni icyumba cyayateganyirijwe, noneho tukabaha n'uburyo bashobora gukurikiza kugira ngo bashobore kwinjira mu byanditswe, kuko hari uburyo. ni ukuvuga ngo bashobora kuza bakamara icyumweru, ibyumba byarateganijwe bararamo, bimeze gute? Yego, dufite amacumbi, abantu bashobora kuza bakamara igihe bakiga, nta kibazo, ibyumba turabifite. Aha ni mu Cyongereza, 5 steps of election divine. Ni uburyo bwo kwinjira, ni uburyo bwa kera bwahimbwe cyane n'abantu binjiye mu byanditswe bitagatifu, abo bita mu Gifaransa les hommes du désert. Abantu biretiraga bakajya kure bakiga ibyanditswe bitagatifu. Uburyo rero baduhaye intambwe 5 zishobora kudufasha gusenga dukoresheje Bibiliya. Ese Bibiliya ishobora guhinduka isengesho gute? Aha ni intangiriro nk'umuryango wo kwinjira muri Bibiliya uko twatekereje iyi nzu. Aha twinjiye mu bitabo 5 by'amategeko, nibyo bitabo 5 bimanziriza Bibiliya, guhera ku ntangiriro, iyimuka Misiri, Abalevi, gakurikizaho ibarura ndetse n'ivugurura amategeko. Iki ni icyumba cy'ibyo bitabo 5. Aha tuhafite intangiriro, niyo mpamvu murabona Nowa n'inkuge, kuko byose tubisanga mu gitabo cy'Intangiriro. Aha tukahabona umunara wa Babeli ndetse n'ibindi ibisobanuro ku gitabo cy'Intangiriro tubifite hano mu Cyongereza ndetse no mu Kinyarwanda. Aha tuhafite iyimuka Misiri, kuko nicyo gitabo cya 2 mu bitabo 5 bya Musa. Hariya tukahagira igitabo cy'Abalevi, kikaba ari cya 3. Hariya tukahagira igitabo cy'ibarura. Aha tukaba tuhafite igitabo cy'ivugurura amategeko, akaba ari cyo gitabo cya nyuma mu bitabo byitiriwe Musa, ibitabo biti by'amategeko. Iki ni icyumba cyahariwe ibitabo by'amateka. Ni ibitabo dusangamo n'ibitabo bya Samuel 2, dusangamo ibitabo by'amateka, ibitabo bya Yudita, igitabo cya Yudita, igitabo cy'abacamanza ndetse n'ibindi. Ni icyumba cyabahariwe rero, washaka kubisura yahasanga ibyo yakenera byose kuri ibyo bitabo. Iki ni icyumba cyahariwe ibitabo bita ibitabo by'ubuhanga. Dusangamo ibitabo bya Mwene Siraki, igitabo cy'ubuhanga, igitabo cya Zaburi ndetse umubwiriza n'ibindi bitabo. Uyu wo ni umwanya wagenewe ibitabo by'abahanuzi, guhera kuri Izayi ukagera kuri Malakiya
kuko niwe muhanuzi wa nyuma dusanga muri Bibiliya. Ibitabo byaho tubisanga ahangaha. Ingoro ya Salomoni, ingoro dusanga cyane mu bitabo bya Samweli, ikaba yarubatswe n'umwami Salomoni umuhungu wa Dawudi. Iyi ngoro ikaba ariyo Yesu yaririyeho igihe yari Yerusalemu, avuga ati Yerusalemu, iyaba wamenyaga igihe umukiza wawe agusuriye, ati nta buye izasenyuka, nta buye rizasigara rigeretse ku rindi. Ikaba yarasenywe mu mwaka wa 70 nyuma ya Yesu, isenywa n'umwami w'Abaroma witwaga Titus. Iyo urenze uyu muryango rero uba winjiye mu isezerano rishya, ukakirwa n'amavanjiri, guhera kuri Matayo ukagera kuri Yohani. Ayo ni amavanjiri. Hano hirya tukaba tuhafite icyumba cyahariwe amabaruwa yiganjemo ya Pawulo mutagatifu, kari wanditse menshi ni 13 ayo yanditse. Amabaruwa yiganjemo ya Pawulo mutagatifu, uhereye ku ibaruwa yandikiye Abanyaroma kugera no ku mabaruwa twita ya gishumba na 3 ayo yandikiye abashumba ba Kiliziya. N'andi mabaruwa yose atarayanditswe na Pawulo mutagatifu tuyafite hano. Iki ni icyumba nacyo cyo kwigiramo cya kabiri nyuma ya salle de conférence. Aha twafite icyumba nacyo cyo kwigiramo cy'amasomo magufi, ukaba wa projector na projecteur cyangwa ukaba wakoresha écran géant, abantu bakiga ariko by'igihe gitoya, kuko n'intebe zakozwe kugira ngo zakira abantu igihe gitoya. Bafite study room, icyumba cy'amasomo, ahantu umuntu ashobora kuza ashaka gukora ubushakashatsi, aricara amasaha menshi akagira ubushakashatsi akora kuri Bibiliya. Iki ni icyumba cyabagenewe, akaba ariyo mpamvu dufite hariya ordinateur, kugira ngo hari icyo akeneye abe ya printinga, ajyana ibintu ibyo yabonye, ibyo yashakashatse abitucyuri. Iki ni icyumba cyahariwe amateka ya Bibiliya, akaba ari n'icyumba kizaba nka stock cyangwa exposition ya Bibiliya zose tuzabona mu ndimi Bibiliya yanditswemo zose, kuko nabyo biri mu ntego, tukazizana cyane cyane tukibanda kuri Bibiliya za kera. Akaba ariyo mpamvu dufite hano Tora, akaba ari bya bitabo 5 bya Musa byitiriwe Musa by'amategeko. Hariya tuhafite Septuagint, ikaba ari Bibiliya yahinduwe mu rurimi rw'Ikigereki. Hariya tukahagira Vulgata, ikaba ari Bibiliya yahinduwe mu rurimi rw'Ikilatini na Mutagatifu Yeronimo. Utu tubati turimo ibitabo bivuga ku mateka ya Bibiliya ndetse na Bibiliya za kera mu ndimi za kera. Tukaba tuhafite hano manuscrit, agace ka manuscrit, ubwo ni Bibiliya yandikishijwe intoki kavukuwe ku Murani ni muri Israeli, kuko bagiye babivumbura abashakashatsi bakasanga uko byandikishijwe intoki ari byo cyangwa ari kopi z'ibyandikishijwe intoki. Yego, tukaba dufite na Bibiliya yanditswe nyuma, ariko nayo ni kopi yuko haboneka imprimerie ku printing ibitabo. Nyuma yuko Gutenberg, Johannes Gutenberg avumbuye imprimerie, Bibiliya iri mu bitabo bya mbere byahise bisohorwa. Iyo kopi yayo nayo turayifite. Ababana n'ubumuga bwo kutabona, kuko hano hafi dufite hari ababikira bakora ubutumwa bwo kurera, kwigisha abana batabona babana n'ubwo bumuga, nabo twabatekerejeho. Inyinshi twaraniziboherereje barazikoresha. Ahantu hari akayaga keza, ni ahantu hateganyirijwe abantu barangije gusura umurwa, abantu barangije gukora ubushakashatsi, bakaba bashobora kugira inyota. Nta gisembuye kihari, ariko ibidasembuye turabifite, cyane cyane ikawa n'icyayi. Yani Michael Arcangelo, Marayika Michel Michael, ikaba ari ishusho yashyizweho ku muhanda, kuko ubundi kugira ngo abantu bahanyuze
ibakire kuko ubundi bamwita umurinzi n'umunyembaraga w'Imana. Abantu bari ku muhanda bagikoresha umuhanda bakeneye umurinzi kurusha abandi n'umutekano. Iki ni igice cya mbere cy'igikoni. Igikoni duteguriramo ikawa n'icyayi ku bantu bashobora kuza kudusura bakaba bagira ubushake bwo gufata ikawa cyangwa icyayi. Iki ni igice cya kabiri cy'igikoni. Igikoni nyirizina aho tuhasanga ishyiga, umuntu ashobora guteka n'umureti cyangwa utundi tuntu twihuse, micro-onde n'ububiko. Turi kumwe rero na nyiricyubahiro Antoine Karidinali Kambanda. Ngira ngo bamaze kubatembereza hirya no hino inguni zigize iyi Bible Center. Muyibonye mute? Mubonye koko icyo bayifuzaho kugira ngo igire uruhare mu kurushaho gufasha abanyarwanda ariko n'abanyamahanga bagenderera Kibeho gusobanukirwa n'ibyanditswe bitagatifu? Muyibonye mute? Ni ahantu heza hashimishije kuko Bibiliya, ijambo ry'Imana turisoma mu gitabo cya Bibiliya. Hari byinshi tuba tudasobanukiwe. Hari abagira amahirwe bakagera muri Israel mu butaka butagatifu, bakaba bashobora guhuza ibyo basoma, imisozi yaho, Nazareti, Kana, Yeruzalemu, Yeriko, bakabihuza n'ahantu Yorodani. Hano aya mashusho afasha umuntu utaragera i Yeruzalemu no muri Israel guhuza ibyanditswe no kubyumva kandi no kubyibuka, kuko icyo umuntu abonesheje amaso bimufasha kwibuka. Ijambo ry'Imana Bibiliya niryo kwemera kwacu gushingiyeho. Niyo mpano ikomeye Imana yaduhaye, ijambo, kandi ijambo ni ikintu gikomeye no ku munyarwanda. Ijambo ni umutima w'abagufunguriye, ni ubuzima bwe yabagufunguriye. Imana yadufunguriye umutima wayo, iduha ijambo ryayo. Ahantu rero hadufasha kumva ijambo ry'Imana no kurizirikana ni ikintu gikomeye. Hari amateka ya Bibiliya adufasha kumva Bibiliya n'ibitabo bya Bibiliya, abahanuzi, Musa, kugeza ku kiragano gishya. Hari ibimenyetso cyangwa se ibyo twumva muri Bibiliya. Hari inkuge cyangwa arike ya Nowa, hakaba ingoro ya Yeruzalemu iyo bayisobanura, aho aba Gentiles bagarukiraga, abantu batari Abayahudi, aho mu ngoro hinjirwaga n'umusaseredoti gusa. Ibyo byose aya mashusho n'ibimenyetso biradufasha kumva ibyo ari byo. Hari inyamaswa zivugwa, hari inyoni zivugwa n'ibindi bitwereka ubuzima bwa Bibiliya. Mbese hano turabona Bibiliya mu buzima yanditswemo.
Murakoze cyane kutubwira uburyo iyi Bible Center ije ikenewe cyane ko abantu bifuzaga kujya mu ngendo nyobokamana mu Misiri kugira ngo koko bahuze ibyanditswe bitagatifu n'amateka yaho, ariko ntago bikundira abantu kubera akenshi ubushobozi buba bugoye. None abanyarwanda abanyamahanga bagize amahirwe yo kuba bagiye kwibonera amateka ya Bibiliya hano ku butaka butagatifu ikibeho. Nka Kiliziya rero iyi Bible Center ni shyashya, bambwiraga ko yafunguye ku mugaragaro kwa gatandatu. Murateganya iki kugira ngo abanyarwanda bayimenye bayisure bityo dusome Bibiliya ariko tuyihuza n'amateka, tuyihuza n'amashusho? Mbere na mbere nuko Bibiliya abemera Yezu Kristo twese iraduhuza. Muzi ko hari abagatolika ariko hari n'andi madini y'abaporoso duhurira kuri Bibiliya, ndetse dufite umuryango wa Bibiliya mu Rwanda. Hano rero ni ahantu nabo bashobora kuvoma ubumenyi bw'ibyo byose navuze. Buriya n'abayisilamu nabo dufite inkomoko imwe kuri Aburahamu, hari aho duhurira. Noneho rero n'abayahudi, ubwo rero ni ukuvuga ngo hano hazajya hadufasha muri ecumenisme, ariko kandi no ku mukristo wari we wese kurushaho kumenya Bibiliya, ijambo ry'Imana. Mon père, bonjour. Bonjour. Vous présentez votre congrégation? Oui, notre congrégation, c'est Père Marien de l'Immaculée Conception, ou the Marian Fathers of the Immaculate Conception. Nous travaillons au Rwanda depuis 1984, et ici à Kibeho, dans le centre de formation mariale, et dans ce centre biblique depuis 2002. Communément appelé Nyarushishi. Ouais, je crois que... Oui, tout à fait. Mon père, comment vous avez conçu ce projet d'un centre biblique? Oui, c'est une belle histoire. En 2 mots seulement, je veux dire que c'est une grâce de Dieu. Aussi honorer la Vierge Marie, mère du Verbe, Nina Wajambo. Son désir, c'était toujours connaître mieux Jésus. Et connaître Jésus, c'est connaître la parole de Dieu. C'est Saint Jérôme qui a dit, quelqu'un qui ne connaît pas les Écritures ne connaît pas de Jésus. Et puis, on avait vraiment des bienfaiteurs extraordinaires, une famille, un prêtre qui a fait ça, un don pour construire ce centre biblique, pour inviter tout le monde des pays ou du monde entier à connaître mieux la Bible. Apparemment, c'est toute l'histoire biblique qui est dans son centre. Expliquez-nous les grands compartiments dans son centre. Oui, au fond, il y a 2 projets, parce que ça, c'est pour connaître la Bible. Et de l'autre côté, nous sommes en train de construire Histoire biblique de salut. Mais d'abord, c'est la Bible qui nous donne... Ici, on donne cette image de la Bible à travers le Nouveau et l'Ancien Testament, à travers de plusieurs, on peut dire, images une aide qui visualise la Bible pour approcher une facilité de connaître la Bible. C'est-à-dire, on a aussi des salles de théâtre, on a des salles de cinéma, on peut donner des films, on peut donner des instructions. Aussi, surtout, on veut vraiment apprendre les gens lectio divina, ce qu'on appelle la divine reading, la lecture spirituelle. Comment méditer, vivre la Bible au moins 1 heure de temps en temps, ça enrichit énormément. C'est pour les pèlerins ou bien tout le monde peut venir ici? Et puis, depuis quand? Oui, le centre était béni le 27 par Monseigneur Célestin Hakizimana de notre diocèse. Mais nous sommes en train de finaliser tous les permis. On espère que dans 2-3 semaines, à la fin de cette année, pour Noël, on va déjà accueillir les gens. On va faire le programme pour l'année prochaine, au mois de janvier, pour les sessions, pour les catéchistes, pour les écoles. Tout le monde sera invité. Est-ce que c'est réservé aux catholiques seulement? Non, c'est un centre biblique, c'est toujours très ouvert. On est en coopération avec tout le monde qui aime la parole de Dieu. Quelqu'un qui n'a pas été en Israël, qu'est-ce qu'il peut trouver ici? Oui, on a fait aussi une petite salle d'exposition qui rapproche Israël, c'est-à-dire les principales villes, Jérusalem, Bethléem, Nazareth, qu'est-ce que c'est
lac de Genèse-Arrête, où Jésus était baptisé, on a quelques images pour approcher et que les gens puissent connaître à travers d'ici et avoir envie d'aller quand même. Est-ce qu'il y a d'autres projets dans ce centre ou bien c'est terminé, vous avez finalisé? Oui, c'est-à-dire le centre biblique est presque terminé, mais nous sommes en train de construire cette histoire biblique qui va nous présenter l'histoire de la création du monde, de l'Église, des grandes religions, le thème des anges, des apparitions mariales dans le monde. Ça va encore être développé, mais tout est à la base de la Bible. Un dernier mot, un petit souhait C'est-à-dire on a aussi un petit studio, Keina Media. On espère bien coopérer avec votre chaîne Télépathis, ce qui est très intéressant, parce que je regarde souvent, c'est très bien, je vous félicite cet engagement apostolique. On va faire des programmes, on va partager ensemble, et vous êtes toujours bienvenus ici. Merci beaucoup mon père, nous allons visiter le centre. Voilà. reka rero dushimire cyane Padiri Christian Munyaribanje, akaba nawe ari mu bapadiri bakorera ubutumwa muri iyi centre biblique cyangwa se Bible Center mu rurimi rw'ikinyarwanda, umurwa wa Bibiliya. Umwanya we aduhaye kugira ngo adutambagize iyi ngoro, kugira ngo akumbuze abanyarwanda ndetse n'abari hanze y'u Rwanda kujya bitabira gusura iyi centre. By'umwihariko rero abana batoya, abana basoma Bibiliya rimwe na rimwe ntibayumve, hari ahateganijwe nk'uko mwahabonye hafasha abana kumva neza Bibiliya, kuyisobanukirwa, umwana agakura azi ibyanditswe bitagatifu. Nk'uko nabibabwiye rero ntago ari kure y'ikibeho y'ingoro y'umubyeyi Bikira Mariya, ni hafi cyane aho bita Inyarushishi. Murabona inyuma yanjye ishusho nziza ya Marayika Mikayire, Marayika Murinzi. Ubwo rero ni ishusho iri ku muhanda ku buryo umuntu wese uje hano Inyarushishi kuri iyi centre ya Bibiliya ahita ahagera, ndetse hari n'intebe zihari ku buryo ushobora kwicara gatoya ukagira ijambo ndetse ugeza kuri Marayika Murinzi kugira ngo akomeze kukubera umurinzi nyine mu buzima bwawe. Reka rero dusoze tubashimira mwe twabanye, kandi abifuza gusura iyi centre nabagezaho nimero ya telefoni mushobora kwifashisha kugira ngo mube mwahamagara, mube mwafata rendez-vous, babategurire, babashakira umugide, kuko ntago ari ahantu wowe ubwawe waza ngo umenye aya mateka uhasure wenyine. Bisaba ko uba uri kumwe n'umuntu hasobanukiwe akagutambagiza nyine uyu murwa wa Bibiliya. Iyo telefoni ni 0789139995. Nyisubiremo 0789139995. Reka rero mbashimire, ikiganiro tugicumbikiye aha cyatwerekaga amateka y'umurwa wa Bibiliya cyangwa se Centre Biblique Bible Center, tukaba twari Inyarushishi, akaba rero ari centre ikiyubaka igifite ibikorwa byaguye, ariko uyu munsi mushobora kuyisura aho igeze, biruzuye ibikorwa hafi ya byose byateganijwe. Narindi kumwe na Eugene dufite umukiza wamfashije cyane, ndamushimiye. Nge na Louise Nganyira, mukomeze kugubwa neza mukurikiye gahunda za Pacis TV.